bya byana wajyaga ugira n'iki n'iki biracyaza kubera uko wasebye waranasebye koko bisha guseba ariko kubura amafaranga yo kwishyura nta gitangaza kirimo n'ubundi buriya iyo tutahinguka nkatwe tukuzi wumvaga biri burangire gutara kukwica nta kibazo telefone bari bayitwaye wabuze amafaranga yo kwishyura yo kukunigagura bavuye amaraso iyo tutahinguka ubyari kugenda gu nari gupfa nk'abandi bose today is today my sister yakamwana rero aje kunyishyura inganyishyura akira akira Kumiya bibiri. Kibiri rwose nkungukiyeho na senyi sumaga fanta. Kamama wayabonye? Umwaga fanta. Ni ya bibiri. Umwaga fanta wanguri cyatanu wishuye moto. Akira nkuremere. Ndakuremeye. Akira. Ndakuremeye urumva? Niki niki? Ngenda kuremeye nawe urandire. Shaya kanda kure nabonye nakintu hagaze. Nakintu rewa kazi ndakuremeye. Singere cupa rirabonetse. Turasuje kandi tubaye ikaze nanone bakunzi ba Zone 250 aka nakanya tubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye uri mu Rwanda uri bwota amasimbi muri Aziya muri Amerika muri Australia nizere ko meze neza cyane aho utameze neza bibaho ku isi niko bigenda akanya kamwe bimeze neza ubundi bikanga ariko hamwe n'Imana bigenda bicamo neza nkuko bisanzwe Aline niyo muri kumwe kuri mikoro za Zone 250 ari kumwe n'icyamamare Ewan yakamwana biti makuru ni meza cyane ariko ndagushimira cyane by'umwihariko uburyo wanyishije uriya mu Motari rwose warambabaje yarankwi dore ukuntu yansatuye umunwa na nubi nkovira cyane ako warivuye barahanaguye ariko rwose waramfashije cyane nare nagushatse rwose ngo nkwishyure cyatanu cya ko n'umuntu w'umusuperstar rega buriya ni inzoga nange nago ari ngiye waramfashije cyane nk'umunyamakuru wa YouTube bakunzi ba Zone 250 rero yakamwana yari yamamagaye amazi iminsi abamagara ntesha umutwe Aline Aline uri hehe nguze mwishyuye cyatanu cya wasanga ashaka no kundemera n'iki n'icya ntesha umutwe nganze anyishyure aka gakanya twamusanze muri karitsiye nyine ahantu twahuriye nyine murahabona n'ahantu hameze neza n'ahantu hari na chill ahantu mabuja ngewe ntabwo ndumukene cyane urabona kuri YouTube ntabwo dukorera amafaranga make kuri umuntu w'umutari ajya kuniga ngo nabuze 1500 ahubwo byatewe n'icupa nurira moto nziko nyafite umumotari bigeze aho arankanda nyine urabona ukuntu yankanze ariko mu byukuri rwose ebana warankuriye akira ngo amafaranga uretse kuyama gato uretse kuyama urengerezeho na senyi se kuyama mbanze maze nkumaze nkibazo nkabinga nese yakamwana ko twari turi kugenda tugasanga nyine mwafatanye nge natunguwe nabonye ni nge wakubonye mbere ubundi mutambwira kameramani urasi yakara natambwira ngo tusitungurwa no kubona wowe yakamwana bari kukunigagura telefone hari ahantu bari kwita bahakwicira yaka ubundi wafashe moto wumva ko bimeze bite oya biri yabyo bibaho warukuntu ufata moto uzi kudufita amafaranga wajya kwisa kugasanga wenda bayagucomoye cyangwa se ukaba wayanywereye utabizi wari waraye hese buriya wari waraye mu nzoga ko hari akirikare nari naraye Nyamirambo mfite indaya nyinshi mabuja asi azakwirukana yaka anyirukana hese asi yarambyaye yakamubwire kujya kurara mu kabari nanone ukarara ukora amabara mu kabari waza ugaserera n'abamotari byongo ibyo ntago ari sawa ngiye ntago nagushimye kiragiye warimo kwitotoma ngo ngiye ngo ndi umustari buriya kari akantu ni sawa koko yaka iyo waramba urabona ni icupa dada urabona umuntu yanywe icupa rukuntu rikoresha umuntu nta muntu icyo nzi cyo gusa nta muntu icupa ridakoresha amakosa ushingiye kuri biriya bintu wakoze kiriya gihe ni ikihe kintu wiyunguye nkaho ubwawe ukavuga ati wenda wahise utekereza gute cyafashe iyihe myaka ubwo se niyunguye icyo uretse guseba gusa urumva narungutse cyangwa narahunze se bya byana wajyaga ugira n'iki n'iki biracyaza kubera uko wasebye waranasebye koko bisha guseba ariko kubura amafaranga yo kwishyura nta gitangaza kirimo n'ubundi buriya iyo tutahinguka nkatwe tukuzi wumvaga biri burangire gutara kukwica nta kibazo telefone bari bayitwaye wabuze amafaranga yo kwishyura yo kukunigagura bavuye amaraso iyo tutahinguka ubyari kugenda gu nari gupfa nk'abandi bose today is today my sister yakamwana rero aje kunyishyura inganyishyura akira Kumiya bibiri. Kibiri rwose nkungukiyeho na senyi sumaga fanta. Kamama wayabonye? Umwaga fanta. Ni ya bibiri. Umwaga fanta wanguri cyatanu wishyuye moto. Akira nkuremere. Ndakuremeye. Akira.
ndakuremeye urumva niki niki nge ndakuremeye na urandije shaya kandakure nabonye nakintu hagaze nakintu rewa kabisa ndakuremeye singire icupa rirabonetse imani kongereraho ku imani yasubiye Yaka rero wenda tukugenda tugana ku musozo gira ikintu bwira aba fans bawe bari babonye iri asagari yabaye bira bintu byakubayeho gira yo ndikintu babwira bo cyo nabwira aba fans banje so that is show busy subscribe comment kuri akamana chimira n'abafana banje muri rusange ubu rero icyo nababwira aba fans banje ubundi gukina tonto yaka comment muransanga kuri tonto yaka comedy ni shano yawe se eh ariko ratwikaka comedy tonto yaka comedy koko baze bakore subscribe bakore share bakore comment buri kimwe cyose bazaba gutwikiye bakunzi bazon 250 turabashimiye cyane mwebwe mwabanye natwe muri kino kiganiro nagiranye na yakamana kora subscribe comment usharinge kugirango ugende ukurikirana ibiganiro byacu tugenda tukugezaho ciao ciao Shimira n'abarashi bose muri rusange demtura gauche ewa marche